Ndabasuhuje mwebwe muri kumwe natwe hano kuri Baho Neza Iteka. Uwo muri kumwe nawe rero ni Nadege Kiberinka. Uyu munsi nashimye yuko turebera hamwe, tuganirira hamwe ibyo kurya warya byafasha umutima wawe gukora neza, ibyo kurya ukwiye kwibandaho byarinda umutima wawe kuba warwara indwara zimwe na zimwe zifata umutima. Rero nk'uko tubizi umutima wacu ni inyama, rero umutima wacu ukeneye intungamubiri zikwiye kuwutunga kugira ngo ubashe gukora nk'uko bikwiriye. Ibyo ngibyo nibyo tugiye kurebera hamwe muri aka kanya. Kimwe cya gatatu cy'abapfa ku isi bicwa n'umutima. Rero hari ibyo kurya bishobora kukugirira akamaro, bikagirira akamaro umutima wawe ukabasha gukora neza kandi bikawurinda kuba warwara indwara zimwe na zimwe. Hari ibyo kurya nanone bituma umuvuduko w'amaraso wiyongera, bigatuma cholesterol iba nyinshi, kandi ibyo byose byongera ibyago byo kurwara umutima. Tugiye kurebera hamwe rero ibyo warya maze bikarinda umutima wawe. Icyo tugiye guheraho ni inyanya. Inyanya rero buriya ni ikimera cyiza kandi kigira antioxida. Antioxida rero ihosha cyangwa se ikagabanya free radicals. Free radicals ni ibinyabutabire byangiza uturemangingo twacu, byangiza imitsi, byangiza ahantu ariho hose. Rero izi nyanya zirimo antioxida ifasha kurinda cyangwa se kuvanamo, kwirukana izo free radicals. Inyanya rero nicyo kimera kigira antioxida nyinshi. Rero iyi antioxida irinda umutima wawe kuba wakwangirika, ikarinda imitsi kuba yakwangirika, maze amaraso akajya anyuramo neza, bikarinda umutima wawe kuba warwara. Mu nyanya nanone dusangamo lycopene. Lycopene iba mu maraso ituma cyangwa se ikurinda kurwara umutima ndetse na stroke. Iyo nta lycopene ufite ihagije mu maraso bikongerera ibyago byo kurwara umutima ndetse ukaba wanagira na stroke. Buriya nanone kurya inyanya mbisi bikongerera kugira ibinure byiza mu mubiri. Rero iyo ufite ibinure byiza mu mubiri bigufasha kwirukana cholesterol mu maraso. Ibi ngibi bikaba byatuma umutima wawe ukora neza kubera ko nta cholesterol ufite mu maraso, kandi ibi binure byiza bifasha n'umubiri muri rusange gukora neza nk'uko bikwiriye. Rero kurya inyanya mbisi ni akarusho, ni byiza kuzirya ari mbisi. Ikindi cya kabiri cyafasha umutima wawe gukora neza ni ibishyimbo. Hagendewe ku bushakashatsi bwakozwe ku nyamaswa, byagaragaye ko ibishyimbo bigabanya cholesterol mu maraso, kandi n'ubundi bushakashatsi bwagiye bukorwa bwagaragaje ko ibishyimbo bigabanya ibyago byo kurwara indwara z'umutima, kubera ko buriya cholesterol yongera ibyago byo kurwara indwara z'umutima. Ibishyimbo rero bikura cholesterol mu maraso. Rero ni byiza kurya ibishyimbo kuko birinda umutima wawe kuba wahura n'ibibazo bigiye bitandukanye. Icya gatatu cyafasha umutima wawe gukora neza buriya ni ukurya umuceri usa kaki. Umuceri usa kaki ntabwo abantu benshi bakunze kuwuteka, ariko nyamara iyo uwutetse neza ukawutekana n'imboga n'ibirungo, ushobora no guteka ukaba wawutegurana n'ibishyimbo. Nk'uko twabibonye n'ibishyimbo nabyo ni byiza ku mutima. Rero umuceri usa kaki byagaragaye ko urinda umutima wawe kuba warwara, kubera ko tuwusangamo magnesium, tukawusangamo vitamine B complexe. Rero ibi byose bituma umutima wawe ukora neza. Ni byiza rero kuwongera ku byo kurya byawe bya buri munsi kugira ngo umutima wawe ujye ubasha gukora neza. Icya kane rero ni shokora y'umukara. Shokora buriya nayo ifite antioxida.
rero izi ngizi zishobora gutuma umutima wawe umera neza. Mu bushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko abantu barya shokora y'umukara byibuze 5 mu cyumweru bibagabanyiriza ibyago bigera kuri 57% byo kuba barwara indwara y'umutima. Rero buriya shokora y'umukara nayo ni nziza, wajya uyigura ukayirya, ifasha umutima wawe gukora neza. Icya gatanu ukwiye kwitaho, ukwiye kuba warya ni amafi. Amafi akungahaye kuri omega 3. Omega 3 ni ibinure byiza bigabanya ibyago by'uko umutima wawe watera nabi, bikagabanya umuvuduko w'amaraso. Asosiyasiyo y'Abanyamerika ishinzwe iby'umutima isaba umuntu byibuze kurya amafi 2 mu cyumweru. Ni byiza rero kuyategura ku ifunguro ryawe kuko afasha umutima wawe gukora neza kandi akaba yanawurinda kurwara indwara zimwe na zimwe. Icya gatandatu ni ibijumba. Ibijumba bigira vitamine A na lycopene, nk'uko twabibonye lycopene nayo irinda umutima kuba warwara. Ibyo byose rero bifasha umutima kandi bikanawurinda kurwara. Ibijumba birimo n'izindi ntungamubiri zitandukanye zifasha umutima gukora neza. Icya karindwi ukwiye kwitaho, ukwiye kuba wafata ni amacunga. Amacunga arwanya cholesterole cyangwa se akura cholesterole mu mubiri. Agira na potasiyumu ifasha kugena umuvuduko w'amaraso. Mu bushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko ibikombe 2 bya ji y'amacunga buri munsi biringaniza umuvuduko w'amaraso ku bagabo kandi bituma imitsi ijyana amaraso ikora neza. Icya munani rero tugiye kuvuga, ujya ushoboye wakirya cyangwa se wanakitegurira ukaba wagishyira ku ifunguro ryawe, ni tofu. Tofu igira imyunyungugu ndetse n'ibinure byiza. Ibyo byose bituma umutima ukora neza kandi bikawurinda kuba warwara. Icya 9 wafata kandi abantu benshi turagikunda ni yawurute. Yawurute rero ifasha mu kugena umuvuduko w'amaraso wawe. Rero yawurute inabamo kalisiyumu na potasiyumu. Ibi bifasha cyane umutima mu mikorere wayo kugira ngo umutima ubashe gukora. Buriya kugira ngo ubashe gusunika amaraso, umutima wifashisha imyunyungugu harimo za potasiyumu na kalisiyumu. Ibyo ngibyo tubisanga muri yawurute. Icya 10 tugiye gusorezaho rero ni amavuta ya olive. Amavuta ya olive arimo intungamubiri zifasha umutima kandi na antioxida nazo zirimo zirinda imiyoboro yawe y'amaraso. Rero iyo amavuta ya olive asimbuwe ay'inka byagufasha kugabanya cholesterole mu mubiri wawe. Amavuta ya olive rero yagerageze uyakoreshe muri salade, mu mboga zitetse, kandi kuyakoresha byibuze kugeza ku mezi 6 bizagufasha kubona impinduka zigaragara. Ahangaha rero niho dusoreje. Mwakoze kubana natwe. Ni ukuri tubonye ibyo kurya warya kandi byafasha umutima wawe gukora neza kandi byawurinda kuba warwara. Rero ni byiza kwita ku byo turya, ni byiza kwita ku mirire yacu kugira ngo tuzabashe kugira umubiri ukomeye, tuzabashe kugira ingingo zikora neza, maze tubashe no kumara igihe kirekire tubayeho ubuzima bwiza. Uwo mwari muri kumwe nawe rero ni Nadege Kiberinka. Umuntu utarakora subscribe nayikandeho rwose kugira ngo ibyo twateguye bijye bibasha kumugeraho kandi abashe kubona inama z'ubuzima zamufasha kubaho neza. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda.